Yes, mwaramutse nshuti bakunze bayisanzure TV, mumeze mute, hirya no hino muherereye mumeze mute, ndatekereza ko mumeze neza, neza, neza cyane. Nanjye meze fresh, ibintu bimeze bite ko ndeba uyu munsi bukeye rwose utamenya ko ari mu mpeshyi, dore ko akazuba ari gake cyane, ni gake cyane, ntabwo apfa kumenya yuko ari mu kwezi kwa gatandatu ya minsi dusanzwe tumenyereye yuko iba izuba ryinshi. Anyway, tudatinze rero padiri nambaje imana wa mupadiri wagize gutya akabwira musenyeri ati ikanzu rwose y'ubupadiri nyishyize hasi uyu munsi. Icyo nshatse kukubwira nuko uyu nguyu yamaze gusezerana n'umukunzi we, rwose ibyo kuba padiri yabishyize hasi. Nyamwe kubona ko ibirori byari biryoshye cyane, ariko umutamika akantu rwose, ari kumuha akantu ko urumva ko ibintu babidabi ibintu ni sawa cyane, ibintu biraryoshye. Anyway, mumeze mute rero iyi nkuru ngiye kuyikugeza nkubwira ukuntu ejo ibirori byagenze, ukuntu yasezeranye hanyuma akaba agiye kubana n'umugore we akaramata nyuma yo gushyira ikanzu hasi, nyuma yo gutanga ukaristiya, nyuma yo gutanga ububatisimu, nyuma yo kumara igihe kinini cyane muri kuva no kuvuga zanzu z'abapadiri. Byose ngiye kubikugeza muri inkuru naguteguriye, nyankubwire ngo nshuti yanjye kanda subscribe niba utarabikora, hanyuma nze nkugezaho inkuru ku buryo burambuye. Ariko icyo ngiye kukubwira nuko padiri wa mupadiri rwose wa mupadiri wa wundi ejo bundi wakize gutya akareka ubupadiri yamaze gusezerana, ndababwira ukuntu byose byagenze, hanyuma mbagezeho n'ikikiro rukuntu cyaraye kigenze. Ntimujye kure rero, ndaje mbagezeho inkuru ku buryo burambuye kandi bwose bwose. Yes, yitwa nambaje imana Donatien, ni padiri wahoze ari umupadiri muri diyoseze ya Cyangugu, yasabye anakwa umukunzi we Souvenir Alphonsine bamaze igihe bakundana. Hari ukuntu buriya umuntu aba ari padiri ariko akaba yifitiye nyine akaba yifitiye umwana ku ruhande, dore kaba ikijya ariko babita ngo ni abana, akaba yifitiye umwana ku ruhande. Nyuma yaho rero hari igihe umuntu ajya agira gutya akabona wenda se atakomeza kubeshya Imana, atakomeza kubeshya Imana ngo akomeze yite padiri, kandi ajya agira gutya akanaryamana n'umugore yikundira. Urumva rero uyu nguyu yahisemo rwose gushyira hasi kanzu, yahisemo gushyira hasi ikanzu, hanyuma ejo bundi rero abagize gutya aba ararongoye. Rero nuko byagenze rero, ikirori rero cyabereye hehe, byagenze bite, byose turacyari kumwe, ntimujye kure. Mu by'ukuri rero nambaje imana Donatien yawe bamwita nambaje yasezeye ku busaseridoti mu kwezi kwa 12 na 18, yari umupadiri muri paruwasi ya Nyamasheke muri diyoseze ya Cyangugu. Ubu ni umukristo usanzwe rwose w'itorero rya Angilikani, nta kibazo yifitiye. Murabizi yuko akenshi abantu abapadiri benshi bavuye iyo bavuye mu gipadiri bakunda kujya kwibera abangilikani, kubera ko iyo urebye imihango ya angilikani n'imihango ya kiliziya gatolika yebyenda kumera kimwe, nuko wenda usanga bitandukaniyeho ku ariko ntago bitandukanye cyane, nuko wenda bo nta babikira bagira, cyangwa se ugasanga abantu b'abangilikani barashaka bararongora bisanzwe, wenda bitandukanye nabo na bitandukanye n'abangiri n'abantu ze n'abapadiri, kuba abapadiri bo ntago bemerewe kurongora. Ariko iyo urebye ubona neza imihango iba yenda kumera kimwe. So rero nshuti zanjye, uyu nguyu ngira ngo murabyuka ko na Padiri Lambert Karinijabo ubwo yashakaga umugore ejo bundi, nawe ubwo yashakaga umugore nawe yahise yigira mu ntuze, yahise yigira muri Angilikani. Karinijabo ngira ngo mu muramubona ahangaha ni kuri Kristo wa kuko ingu yabaye umuyobozi wa koreje Kristo wa Inyanza, rero nyuma yaho yaje kurongora naho hita yigira muri Angilikani nkuko uyu nguyu yabigenje. So rero wenda muraza kushyiraho komantere mutubwire uko mubyumva, ese iyo padiri yarongoye mubifata mute? Urumva. So rero hari hashize amezi abiri bimenyekanye ko nambaje imana Donatien agiye kurushinga nyuma yo gusezera ku busaseridoti kuri wa gatanu, ni ukuvuga ejo
ku itariki ya 14 Kamena 2019 yagiye mu muryango wa Souvenir Alphonsine asaba umugeni bawumuhaye ahita atanga inkwano. Ibirori byo gusaba no gukwa byabereye ku Kimironko byarimo rero udushya twinshi ku batashye ubukwe byari byishimo bisa ariko byari ndega kamere ku bageni. Nambajimana akimbonana n'umugeni we mbere yuko amuhobera yabanje kwiruhutsa gato ubundi barahoberana igihe kire kigera ku munota bararekurana ubwo hirya mu batumirwa bavuze impundu z'urwunge abandi bakoma mu mashyi y'urufaya byari ibintu bitoroshye ndabarahiye. Nambajimana rero wari ufite akanyamuneza kenshi amaze kubona no guhobera Souvenir yamusomye inshuro ebyiri ku gahanga bigaragara rwose yuko yaramwishimiye ndabarahiye. Urumva bigaragare ko rwose yaramwishimiye. Mu gihe rero cyo gutanga impano Nambajimana yakoze agashya ahamagara umuryango wose wa Souvenir maze abacuranye indirimbo yise Igi ry'ababyeyi yahimbiye umugeni we Igi ry'ababyeyi. Urumva ubundi ni gute ubundi utaririmbira umugore wawe. So yavuze rero yavuze ko byinshi cyane yavuze ko yishimiye cyane kuba agiye gukorana na Souvenir kuko ngo ari umukobwa w'imico myiza kandi wanze kuba umusama umwasama. Rero mu mpano yapfunyikiye umugeni we ngo yanashyizemo flash disk iriho iyi ndirimbo yongeye kuzamura amarangamutima ya benshi bari bari muri icyo kirori cyo gusaba no gukwa umugeni. Urumva byari biryoshye ndababwiza ukuri kuko uramutse urebye ukuntu byari bimeze udushya twari twinshi byari ibintu bidasanzwe rwose. Ariko birangira rero nuko ngo byarangiye byari bishimishije cyane mu by'ukuri. Nuko rero narindi kubabwira ko mu mpano yamuhaye harimo flash disk iriho iyo ndirimbo amaze no kuririmba Souvenir yahoberanye na nyina iminota igera kuri ine ari n'akamarira ashoka ku matama. Urumva maze Nambajimana afata igitambaro aramuhanagura amarira ibirori birakomeza. Numangoro wari wiganjemo imba mutima nyinshi cyangwa se emotion ku bageni no kubatumirwa ubwo Nambajimana yavugaga ijambo ashima kwa sebukwe yabasangwa wumvaga bongeraho bati urukundo rwari rwaramuzonze disi we urukundo rwari rwaramuzonze aho yari amaze igihe mu gipadiri urukundo rwari rwaramuzonze. So Nambajimana rero na Souvenir basezeranye imbere y'Imana ku barasezerana uyu munsi kuri wa gatandatu ku itariki 15 Kamena 2019 mu muhango uri bubere mu itorero rya Anglikani muri paruwasi ya Remera aho aba bombi basigaye basengera muri Anglikani nk'uko nagiye mbibabwira. Rero ese ubundi uyu nguyu Nambajimana ni ryari yafashe icyemezo cyo gusezera mu gipadiri? Ni ukuvuga ngo mu ntangiriro z'Ukuboza 2018 ubwo hasakaye inkuru yuko Padiri Nambajimana Donatien wakoreraga ubutumwa muri paruwasi ya Nyamasheke muri diyoseze ya Cyangugu yaseze ku busaseridoti akemeza inzira y'ubukristu usanzwe ku mpamvu yise ize bwite. Ubundi umukristu usanzwe muri kiliziya gatolika bamwita umurayiki. Gusezerana rero uwo murimo wabihaye Imana ntibyahagarukiye aho, ahubwo Nambajimana ahise ava muri kiliziya gatolika ayoboka itorero rya Anglikani ubu asengera muri paruwasi ya Remera. Impamvu rero ntigoye kuyumva ko ngo kiliziya gatolika itari gupfa guha umugisha isezerano rye n'uwo yihebeye cyane ko yari yarabisezeranyije kuba umusaseridoti iteka utavangiye. Nuko nguko ubundi basezerana bavuga ngo nzaba umusaseridoti iteka. Gusa nanone iyi ntiyaba impamvu ikomeye yo kuva muri kiliziya gatolika kuko ngo byari gusaba ko abanza kwandikira papa akamusubiza asesa isezerano rya mbere ry'ubusaseridoti akitwa umurayiki hanyuma akabona gushyingiranwa n'uwo yihebeye. Rero ntabwo yari butegereze igihe papa azamusubiriza urukundo rwe rube rwaramuzonze. So nyuma y'amezi rero hafi atanu Nambajimana yiyambuye ibishura rero imyiteguro rwose yari yose ngo asimbuze ikote na karuvati ajye gusaba no gukwa umukobwa bakuranye Souvenir Alphonsine nk'uko nagiye mbibatangariza. Nshuti zanjye nuko nguko rero padiri yasezeye ku busaseridoti yemeza kujya kwibana na Souvenir bagiye kubana ubuzima bwabo bwose. Twavuga ngo urugo rwabo tubifuje urugo rwiza
burabiba bibabaje kuba umuntu yasezera ubusaseridoti hanyuma wajya kumva ukumva nyuma byarananiranye byaranze byaba ari ibibazo byaba bisa nabi buriya biba byiza iyo babanye bakabyarana bagakura bagaheka biba ari byiza cyane mu by'ukuri biba biteye ishema ariko iyo habayeho ibintu byo gushwana n'iki habaho kurogereta gukomeye donc urabyumva yari umupadiri abivuyemo rero urumva aramutse abivuyemo agiye kubitaho kuba yagirana ibibazo n'uwo bashakanye urumva biba bisa nabi cyane anyway rero mugomba natwe kumwacu wa YouTube Nisanzure TV kanda subscribe nimba utarabikora nakugezagaho iyi nkuru y'ukuntu ejo byagenze rero mu kirori cyo gusaba no gukwa umugeni kwa padiri Nambajimana ntago ubundi barakomeza bakamwita padiri mpaka nubwo bwose aba yarabivuyemo kuko ntago bipfa kukuvaho rero barasabye baranakwa uyu munsi rero ni ikirori cyo gusezerana imbere y'Imana mu itorero rya Anglikani Ireme so rero bakunda natwe.